turaba shimiye bakunzi ba Irasoza TV. Imana ishimwe kuko yarinze ubugingo bwawe ndetse n'umubiri n'ibitekerezo n'umuryango n'aho utuye n'igihugu n'ubuzima bwawe bwose bukaba bumeze neza. Izina ry'Uwiteka Imana nirihabwe icyubahiro cyane. Mbonye bwa mbere ni Prophete Rukundo, nje iruhande rwe kugira ngo tuvuge gukomera kw'Imana, tuvuge imirimo y'Imana, twongere dusengane. Bamwe mutumenyereye nkunze kuza hano, turi mu bihe byiza byo gusenga. Njya nkunda kubwira abantu ngo mu gihe umbonye hano kuri televiziyo cyangwa uri kundebera kuri telefone cyangwa uri kundebera ahandi hose agiye atandukanye, ukimbona ujye umbonamo amasengesho. Nahamagariwe gusenga Imana, nahamagariwe kugira ngo tuvuge imirimo y'Imana, tuvuge gukomera kw'Imana, tuvuge ibitangaza by'Imana. Reka tuvuge ngo warakoze kuturinda Kristo, kandi warakoze kuturinda Umwami w'abami. Akanwa kawe nikavuge ngo kuba ndiho ni ishimwe rikomeye, kuba ndiho ni igitangaza gikomeye, ndetse kuba ugihumeka. Reka mvuge ngo ni ubuntu bugeretse ku bundi. Hari ababyifuje ntibyashoboka, ariko uyu munsi wa none we ku buryo hari ababyutse ari bazi ko babyuka ari bazima, ariko babyuka ibikanu bitameze neza bajya kwa muganga. Hari ababyutse amaso yabo basanga yagize ikibazo, hari ababyutse imitima itera nabi. Rero kuba ugihumeka ni ishimwe rikomeye. Imana iba yakoze iby'ubutwari, Imana iba yakoze ibikomeye, Imana iba yakoze ibirenze cyane uko tubitekereza. Nyemerera akanya dusenga Imana, tuyibwire ngo Mana ngwino mu ruhande rwacu, kandi numara kuza mu ruhande rwacu udushobozi kugira ngo twumve icyo Imana yagambiriye kugira ngo ikugezeho. Turagushimiye Mwami wacu Yesu Kristo, wakoze ibikomeye tutabasha kurondora, wakoze ibirenze kurusha uko twe twabivuga. Mutima wacu urongera unezerewe wa Mwami wanjye we. Reka mvuge ngo izina ryawe nirihimbazwe Yesu. Reka mvuge ngo imirimo ukora iratangaje. Mana we, imirimo ukora iratangaje. Ilansope talazo enekita labonsefo ele osireglo. Imirimo wakoreye abana bato iratangaje. Imirimo wakoreye abagabo iratangaje. Imirimo wakoreye abasore iratangaje. Imirimo wakoreye igihugu cyacu iratangaje. Imirimo wakoreye Umunyarwanda wese iratangaje. Imirimo wakoreye abazungu n'abirabura iratangaje. Imirimo wakoreye imigabane yose ituye ku isi iratangaje. Imirimo wakoreye muri Amerika iratangaje. Imirimo wakoreye muri Australia iratangaje. Imirimo wakoreye muri Afurika yose iratangaje. Imirimo wakoreye muri Europe iratangaje. Imirimo wakoze ni myiza ku bakwizera. Ala sokita la bosiregro. Nyemerera abo tugiye gusengana mwaka no kanya. Imitima yari yihebye ibashe kubohoka. Imitima yari ibuze ibyiringiro ibashe kubona ibyiringiro. Imitima itari ifite kwizera Imana yongere kwizera. Kubw'aka kanya keza tugize kumugisha. Mwuka wera muziranenge akora ibikomeye. Mwuka wera w'imbaraga abashe kunyeganyeza asenye byakishyira ku buzima bw'umuntu wese. Bisinze mbyizeye mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Reka nkubwire ngo uri umuntu w'agaciro mu buzima bwacu, wowe udahwema kudukurikira, wowe usangiza ubutumwa abandi, wowe ukora like, wowe wandika commentaire, wowe ugenda buri munsi utubwira ngo courage, ntiducike intege, wowe uhora udusengera kugira ngo uyu murimo tukageza igihe tubasha kuvuga bigashoboka. Ni ibintu bikomeye, ni iby'ubutwari bikomeye Imana yakoze kuri twebwe. Uyu munsi nkuzaniye agaseke, nkuzaniye ubutumwa bwiza, tugiye gusengeramo ijambo, tugiye gusengeramo ni ijambo ryanditse muri Zaburi y'ijana na gatandatu. Haravuga ngo nimushime Uwiteka yuko ari mwiza. Ngo kuko imbabazi ze zihoraho iteka ryose. Ninde ubasha kuvuga imirimo ikomeye Uwiteka yakoze cyangwa kwerekana ishimwe rye ryose? Gatatu, hahirwa abitondera ibitunganye, hahirwa ukora ibyo gukiranuka iminsi yose. Uwiteka nyibukana imbabazi ugirira abantu bawe. Ugenderane agakiza kawe. Gatanu, kugira ngo mbone intoki zawe ziguwe neza. Nishimire umunezero w'amaboko yawe, nirate
n'umwandu wawe. Gatandatu, twacumuye na basekuruza bacu, twakiraniwe, twakoze ibyaha. Basokuruza bacu ntibamenye ibitangaza byawe wakuriye muri Egiputa, ntibibutse imbabazi zawe nyinshi. Shambura tubwiye ngo nimushime Uwiteka yuko ari mwiza, ukuko imbabazi ze zihoraho iteka ryose. Iyo uri umukristo ukwiriye kubaho ushima Imana, ugashima Imana ikurinda, ugashima Imana ituma uvuga bigashoboka, ugashima Imana utuma amaboko yawe akura mu vuba bigashoboka, ugashima Imana ikurindira muri business yawe, ugashima Imana ikurinda utwaye imodoka no kuri impanuka, ugashima Imana ikurinda uri kugenda ku igare ntupfe, ugashima Imana ikurinda abarozi ntibakwice, ugashima Imana ikurinda igihugu cyawe akaba ari umutekano. Mbega gushima Imana! Bibiliya ivuga ngo nimushime Uwiteka yuko ari mwiza, ngo kuko imbabazi ze, imbabazi Imana itugirira zihoraho iteka ryose. Gushima Imana kandi imbabazi z'Imana zikagutwikira. Umurongo w'ihepfo wa gatandatu uvuze ngo twaracumuye na basokuruza bacu, ntitwamenya agaciro, ntitwamenyaga ibitangaza, ntitwamenya uburyo wakuye abasiri muri Egiputa. Aya ni amagambo meza akomeye, ariko ngira ngo nkubwire nshuti, kwibuka ibyo Imana yagukoreye bigatera gushima Imana. Abantu benshi ntabwo bakibuka imirimo ikomeye Imana yabakoreye. Biratangaje kubona ubyara ukabona urabura kujije, ukibwira ko ari ibisanzwe. Ntabwo ari ibisanzwe, kuko hari abandi bagerageje gushaka urubyaro birabananira. Umuntu yabyuka akabona burakeye akagira ngo ni ibisanzwe. Ntabwo ari ibisanzwe, kuko hari abandi bagerageje gushaka kubyuka ntibyabakundira. Warya ukamira ukabona ibyo biramanutse ukibwira ngo ni ibisanzwe. Ntabwo ari ibisanzwe, kuko hari abandi bashakisha kumira ntibyakunda. Ikindi, ukabona amaso yawe ureba ukabona ko ari ibisanzwe, ukabona amaboko yawe akura muvuma ukibwira ko ari ibisanzwe, ukabona aho ngaho utuye ubasha kuhamara imyaka 15, 30 uterapfushiriza, utaragira ikindi bazo ingingo zawe sare nzima, ukibwira ko ari ibisanzwe. Ntabwo ari ibisanzwe, kuko hari abandi babigerageje bifuza kuba baguma kwa gakondo birabananira. Rero ukwiye gushima Imana ubuzima bwose waba urimo, kandi ugashima Imana kuko imbabazi zayo zihoraho iteka ryose. Mushiki wanjye unkurikiye, wa mugabo unkurikiye, wa mubyeyi unkurikiye, ndagira nkubwire ngo ukwiye kuba mu buzima bushima Imana, kwitoza gushima Imana ibihe byose, kwitoza gushima Imana mu mpande zose. Dawidi arandika ngo erega Mana, nimushimire Uwiteka yuko ari mwiza. Haleluya! Ngo kuko imbabazi ze zihoraho iteka ryose. Ngo ninde ubasha kuvuga imirimo ikomeye Uwiteka yakoze cyangwa kwerekana ishimwe rye ryose? Haleluya! Imirimo Imana yakoze iratangaje, kandi Imana yakoze ibirenze twe tutabasha kumenya. Saliwima safo elmosika, Imana kitukuri imirimo itangaje, imirimo myinshi irenze uko twe tubitekereza, irenze uko twe twabivuga, irenze uko twe twabihamya. Ishimwe ry'Imana yacu ni ryinshi kuri twe. Bamwe bari batwaye turwaye, Imana iradukiza. Abandi twari dushonje, Imana iratugaburira. Abandi twari tumu buzima bubi, Imana iduhereza ubuzima bwiza. Abandi bari barishwe n'inzara, Imana ibaha ibyo kurya. Abandi ntabwo bari bafite gukikira, Imana ibaha gukikira. Abandi bari bafite imodoka, Imana ibahereza imodoka. Abandi bari bishwe n'ibya, Imana ibaha agakiza ku buntu. Gushima Imana ni ngombwa. Wibuke ukiri mu isayo mbi y'ibyaha, nta mahoro y'umutima wagiraga, ariko Imana igukuruza ineza yayo, irangije irakwiyegereza,
kugira ngo igihe nk'iki ushima Imana, kugira ngo igihe nk'iki uhimbaze Imana, kugira ngo igihe nk'iki umenye agaciro k'Imana yawe. Ngira uruhande rwe nkubwira ngo Imana yakoze ibirenze utabasha kumenya. N'ukuri Imana yakoze imirimo ikomeye tutabasha kurondora. Imana yakoze ibirenze cyane twe tutabasha kumenya. Niyo mpamvu ukwiriye kubaho ubuzima bushima. Sawirimo sahudrasia guta umwanya amasaha kugira ngo ushime Imana. N'ukuri ushime Imana bigiye gutera no kuba hari ibindi bintu Imana yakukorera. Haleluya, haleluya. Umurongo wa kane ngo Uwiteka nyibukane imbabazi zawe ugira abantu bawe. N'ubwo hari imirimo ikomeye Imana yakoze, ariko hari abandi badukurikiye bafite kwiheba, badafite kwizera, batatikishijwe, batizeye Yesu, batizeye umusaraba, batizeye imbabazi ze. Ijambo ritubwiye ngo noneho Mana saho gusa, Mana ngo nyibukana imbabazi nyinshi, nyibukana gukora kwawe, nyibukana uburengezi bwawe. Imana yongere ikwibuke, nimara kukwibuka, haleluya, irakwibukana imbabazi zayo. Iravuze ngo ishe kukwibuka, wa mugabo ishe kukwibuka, kandi irakwibukana imbabazi zayo, iragira ibintu ikemura. Ndumuka wera ari kumbwira ngo nimbwire ngo abantu Imana igiye kwibuka. Hari kwibukwa n'Imana, Imana ikagira ibintu ikemura, Imana ikakurimira amashimwe, Imana ikagira ibintu iguhindurira, Imana ikagira dosiye biwandikiwe n'abantu zikarangira, Imana ikaguhindura fishi y'amashimwe. Haleluya, dosiye ari amashimwe. Imana igiye kukuremera, amahanga bireba, inshuti zibireba bagatungurwa n'igitangaza Imana igiye gukora. Beka ni igitangaza gitunguranye. Uwiteka agiye kuremera igitangaza gitunguranye, ubuzima bwe bugahinduka. N'ukuri umuntu wasengeye imyaka 15 ubwo nabwo yakizwa, Imana igiye kumuhereza agakiza. Imana igiye gutanga agakiza kuko niyo nyira agakiza. Niragize iravuze ngo kubw'imbabazi zawe n'ubuntu tugirira Mana ngo twibuke. Shakotara setepo sawini morikia sansa. Ijambo ritubwiye ngo iki ku murongo wa gatanu? Haravuze ngo kugira ngo mbone intoki zawe ziguwe neza, nishimire umunezero w'ubwoko bwawe, niratere n'umwando wawe. Aya ni amashimwe akomeye, uko Imana igiye kuguhereza imyirato, ikiguhereza ibyirato, ikiguhereza ibyo uvuga, ikiguhereza abagambo wavuga mu bantu banjye bakungira bakabona gukomera kw'Imana. Imana iguhaye ijambo ryo kuvuga imbere yabo bantu. Imana iguha ijambo ryo kuvuga imbere y'abakwanga. Imana iguha ijambo ryo kuvuga imbere y'abagusebya. Imana iguha ijambo ryo kuvuga imbere y'abagutongera. Imana iguha ijambo ryo kuvuga abantu bakabona yuko wasenze Imana, abantu bakabona kwiringiye Imana, abantu bakabona ko muri wowe hari mutwa ndetse n'ubushobozi. Hereza Imana icyubahiro. Ndaguhanuriye nshuti, Uwiteka Imana ari kumbwira ngo nimbwire ngo ibikurwanya n'ibiguhiga Imana ije kubirangiza, kuremera ishimwe imbere y'amaso y'abanzi bawe. Ariko ikintu gikomeye hepfo, uyu murongo wa gatandatu ngo twaracumuye, n'abasokuruza bacu twarakiraniwe. Mbere ya byose banza unimenyeho ibicumuro byawe. Bwisa Imana ukuri. Iyi Imana ni inyimbabazi, iyi Imana ni inyarukundo kurusha uko twe tubitekereza. Imana idukunda turi beza, ikanadukunda turi babi. Imana idukunda dusenga, ikanadukunda tudasenga. Imana idukunda tutuvuga, ikanadukunda tutanavuga. Imana idukunda dufite akazi, ikanadukunda tutanagafite. Imana dukunda, Imana ni urukundo sefini irihagije, ifite ubushobozi bwinshi kurenza kubitekereza. Nyemera uyiringire, nurangiza uyizere, nurangiza uyikomezeho, nayo izakugirira neza. N'ukuri Imana izakugirira neza, ntabwo izaguhana, ntabwo izakureka. N'ukuri ishobodine ni gusenja muri Imana ryiza. Ndimbwira ngo haracyari ibyiringiro ku igiti cyatemwe cyakongera kigashibuka, ndetse n'imizi yacyo igafata amazi, kikera imbuto nyinshi, kikasa n'ibitontome, kikasa na Mana we, kimaze kumva amazi mu mizi. Mbega haracyari ibyiringiro ko Imana yakuremeje. Laosima andefo sakrimansirage loriwusirodrayasiyeba menikosibetefobla. Kukubega
gerageza usenge Imana ubwire ngo Mana nemeye ko nacumuye n'abadata baracumuye ariko mbabarira mbasiza wisongere sinwikira n'ubwiza Imana ukuri kandi Imana ikunda abantu bayibwiza ukuri Imana ikunda abantu basenga ariko bakayibwiza ukuri mu byaha bakora ntibihagarareho urinde wo kwihagararaho imbere y'Imana ku Imana yihagije kandi Yesu ikindi tumukundira afite ubushobozi bwo kubabarira ibyaha ntashyiraho n'inyoro rero nkundira wizere Kristo umwikomezeho ubuzima bwawe wizere Imana ubuzima bwawe umubwize ukuri ngo twaracumuye Yesu ni umujyanama mwiza Yesu ni umubyeyi mwiza Yesu ntabwo ajya ahemuka Yesu ni inshuti nziza haleluya Yesu ni umwami w'abantu rero Imana ikuremere ishimwe kandi imbabazi z'Imana zikutwikira ndikumva ndi muhanu zivanga imbabazi z'Imana zikutwikira ndikumva ndi muhanu zivanga imbabazi z'Imana zikutwikira wa mugabo we ndikumva ndi muhanu zivanga imbabazi z'Imana zikutwikira wa musore we imbabazi z'Imana zikutwikira ntago uzabasha kwakira ibiroha by'amagambo wakumva imbabazi z'Imana zikutwikira uzagira amasengesho atandukanye y'abandi bantu basenga imbabazi z'Imana zikutwikira uzabasha kugira imyitwarire itandukanye y'abandi bantu imbabazi z'Imana zikutwikira uzabasha kugira imitekerereze itandukanye y'abandi bantu imbabazi z'Imana zikutwikira uzaba udafite umutima gucira urubanza haleluya imbabazi z'Imana zongere zikugarukeho wariye ibyo usubira inyuma mutima warababaye hari byinshi wakoze bibi wakoze ibyaha waracumuye ariko ndagusengeye imbabazi z'Imana zongere zitwikire zongere zikure ibyaha wakoze zongere zikubabarire zongere zikweze zigutunga zongere ziguhe umutima imbabazi zongere ziguhe umutima gusenga la ositala animos nandi kuje muri banga imbabazi z'Imana zongere zitwikira umuryango wawe imbabazi z'Imana zongere zitwikira aho usenga imbabazi z'Imana zongere zitwikira shuti imbabazi z'Imana zikubonekeho amaraso ya Yesu Kristo mwene Dawidi aboneke ku buzima bwawe n'ukuri imbabazi z'Imana zongere zikubonekeho uri umuntu w'agaciro imbere y'Imana uri umuntu w'agaciro imbere y'Imana uri umuntu w'ingenzi ubuzima bwawe buzwi n'Imana imibereho yawe izwi n'Imana ibitekerezo byawe Imana inyemerera igira ibintu igukorera igira ibintu ihindura igira ibintu yubaka igira ibintu isenya muri aya masengesho reka dusengane Imana nshuti yanjye bwira Imana ngo imbabazi zawe zintwikire imbabazi zawe zitwikira aho ntuye imbabazi zawe zitwikire ibicumuro byose n'ibyaha twakoze Imana ishimwe cyane reka dusengane Imana reka tubwire Imana ngo Mana imbabazi zawe nizitugutwikire turagushima Imana y'imbabazi nyinshi turagushima Imana idashobora kubeshya turagushimiye mwami wanjye Yesu Kristo ndagushimiye kuko Imana itabeshya aka kanya imbabazi zawe niziboneke ku bagabo imbabazi zawe niziboneke ku basore imbabazi zawe niziboneke ku bana batoya imbabazi zawe niziboneke ku muntu wese usenga imbabazi zawe niziboneke ku muntu wese ukwiringira imbabazi zawe niziboneke ku muntu wese wakwizeye imbabazi zawe niziboneke ku muntu wese wasubiye inyuma haleluya Eza utunganye ibyaha byose n'amafuti n'ubugoryi byagaragaye ku bantu bawe Imana Eza ubatunganye Eza ubabarire Imana haleluya mwami wanjye Yesu Kristo Imana ibasha kumenya ibikomeye ndetse n'ibyo tutabasha kumenya aka kanya imbabazi zihoraho imbabazi z'Imana irebe ikamenya zongere zikuboneke wa nshuti yanjye we zongere zikuboneke umuvandimwe wanjye zongere ziboneke ku mugabo ku musore ku mwana muto imbabazi z'Imana zongere zikureho ikintu cyose kitagenda neza ku buzima bw'uyu muntu nkurikiye urakoze mwami wanjye Yesu urakoze inshuti yanjye urakoze mujyanama mwiza urakoze kukuri Imana idashobora kubeshya urakoze kukubabariye buri muntu wese kandi umutunganyije amaraso ya Yesu Kristo atunganye akure ikintu cyose kitagenda neza akure imigambi yose ya Satani akure imigambi yose y'abadayimoni akure imigambi yose y'abarozi akure imigambi yose y'ibiguhiga akure imigambi yose
the Stafford blood yafashe ubuzima bwawe niko nsengye abarushya baremerewe abarwaye abadafite kirengera abadafite uwabitaho abadafite uwabarengera abadafite uwabasura abadafite uwabavuganira mana nsiza buri muntu wese mu Rwanda abone igitangaza cyawe abone ishimwe rituruka kuri wowe abone amahoro y'umutima agubwe neza ahindurirwa amateka abone neza yawe abone umugisha wawe abone igitangaza cy'Imana abone neza yawe abone amahoro y'Imana agubwe neza kuko uri Imana idashobora kubeshya uri Imana isoza amasezerano urakoze mwami Yesu kuko uri Imana yabereye maso kandi uri Imana batabaye mu izina rya Yesu amen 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 God bless you. Imana iba umugisha cyane kandi imbabazi z'Imana zikubonekeho imbabazi z'Imana ziboneke ku buzima bwanyu turabashimiye mwege mudukurikira usangize ubutumwa abandi God bless you ndabakunda cyane ndabishimira mwari muri kumwe na Prophet Rukundo bye bye.